Ikinyejana cya makumyabiri, ikinyejana cyahinduye byinshi mu buzima bwa muntu, haba mu bukungu, muri politiki, mu mitekerereze, mu ikoranabuhanga, mu bumenyi, mu buvuzi no mu mico. Ikinyejana cya makumyabiri cyagizwe ikinyejana gikomeye cyane mu bindi binyejana byakibanjirije, dore ko ngo ubumenyi n'ikoranabuhanga byateye imbere cyane kurusha uko byateye imbere mu binyejana bindi byose ubiteranije. Ikinyejana cya makumyabiri kandi cyaranzwe n'intambara zikomeye n'ubwicanyi butandukanye n'ubwari bwarigeze kubaho. Ibi byatumye hari n'amagambo amwe n'amwe yagiye aremwa muri ikinyejana, nk'ijambo World War risobanura intambara y'isi yose, havutse ijambo Genocide ndetse n'ijambo Nuclear War bisobanura intambara y'ibisasu kirimbuzi. Ikinyejana cya makumyabiri rero cyanaranzwe n'abantu bafite ibitekerezo bikomeye byahinduye byinshi mu mibereho ya muntu. Mu kiganiro hambere cya none turareba bamwe mu bantu bakomeye babayeho mu kinyejana cya makumyabiri ndetse n'ibyo bakoze byatumye bamenyekana ku isi yose. Ikinyamakuru The New York Times cyanditse ko ikinyejana cya makumyabiri ari igihe cyabayeho hagati ya tariki ya mbere z'ukwa mbere umwaka w'igihumbi kimwe na magana cyenda kigeza tariki ya 31 z'ukwa cumi n'abiri umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 99. Ikinyejana cya makumyabiri nicyo cya nyuma cyasoje ikinyagihumbi cya kabiri nyuma y'ivuka rya Kristo. Dore bamwe mu byamamare baranze ikinyejana cya makumyabiri. Ikinyamakuru Time gisohoka buri cyumweru kikaba cyandikirwa mu mujyi wa New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni ikinyamakuru cyashinzwe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na 1923. Time ni ikinyamakuru gikunda kwegeranya bimwe mu bintu biba byarakunzwe, ibyamamare n'ibindi, gusa kikagendera ku gihe. Nk'urugero ni nk'igice cy'iki kinyamakuru gikunda gusomwa cyane cyitwa Time 100. Iki ni igice cy'ikinyamakuru Time usangamo ibintu ijana byakunzwe, abantu babaye ibihangange mu gihe runaka ndetse n'ibindi. Mu kiganiro mbere cya none ikinyamakuru Time kiradufasha kumenya no kwibuka abantu babaye ibihangange n'ibyamamare bitewe n'ibyo bakoze mu kinyejana cya makumyabiri. Iyi ni radio ya bose. Radio Isurusi Kimisagara na Kimicanga, mu Kiyovu na Kimironko, ku Kacyiru na Kicukiro, Kanzayira na Kakigali, mu Gasikiyata no mu Gitega, mu Nyakabanda, Nyamirambo na Nyabugogo, ku Muhima n'i Remera, ni ku 101.9. Aba bantu bagaragara mu nzego zose z'ubuzima, haba mu bumenyi n'ikoranabuhanga, mu myidagaduro, muri politiki, mu myemerere n'ibindi. Uwo duhereyeho ni uwabaye umuhanga mu bugeni fizike cyangwa physics, Albert Einstein cyangwa Albert Einstein. Albert Einstein yavutse tariki 14 z'ukwa gatatu mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani 79. Avukira mu mujyi wa Ulm mu cyahoze ari ubwami bwa Württemberg, ni mu bwami bugari bw'Ubudage, kuri ubu akaba ari mu gihugu cy'Ubudage. Ise yitwaga Hermann Einstein, wari umucuruzi, na nyina akitwa Pauline Einstein, bombi bari Abadage b'Abayahudi. Mu bwana bwe Einstein ngo yatinze kuvuga, navugiye kandi akavuga buhoro atihuta. Ibi byatumye ababyeyi be bakeka ko ashobora kuba yaravutse atuzuye. Einstein wakoreraga imoso ngo ntiyanaryaga ikiswe inyama n'ibijyanye nazo byose. Mu byatumye amenyekana, Einstein yabaye umwe mu bifashishijwe mu gukora ibisasu kirimbuzi bombi atomic, bagendeye kuri formule ye yatanze ya E=mc². Iyi formule ikaba yaragizwe imwe muri formule zikomeye kandi zamenyekanye cyane mu mateka y'ubugenge n'ubuhanga. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na 1921, Einstein yabonye igihembo cya Nobel mu bijyanye n'ubugenge physique. Muri uriya mwaka kandi Einstein yahawe umudali wa Matteucci mu bijyanye n'ubugenge fizike. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na 1929, Einstein yambitswe umudali wa Copley, ubundi wambikwa umuntu witwaye neza mu bumenyi ubwo aribwo bwose, siyanse cyane cyane ubugenge fizike. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na 1929, Einstein yambitswe umudali wa Max Planck,
igihembo cya Max Planck kikaba kigizwe n'umudari wa zahabu ndetse n'inyandiko bitangwa buri mwaka bigahabwa umuntu witwaye neza mu bugenge mu gihugu cy'Ubudage. Mwaka w'igihumbi 1933 Einstein yasuye Leta Zunze za Amerika, gusa ntiyigeze agaruka mu Budage kuko hari ku butegetsi bwa Adolf Hitler kandi yarimo guhiga Abayahudi mu gihugu cy'Ubudage no mu Burayi bwose. Ndetse mwaka w'igihumbi 1940 Einstein yahawe ubwenegihugu bwa Leta Zunze za Amerika nyuma y'urupfu rwa perezida wa mbere wa Israel Chaim Weizmann mu kwezi kwa 11 mwaka w'igihumbi 1952. Einstein yaje gusabwa n'uwari minisitiri w'intebe wa Israel David Ben Gurion kuyobora igihugu cya Israel ngo kuko Einstein yari afite icyubahiro cyinshi muri Israel ndetse anakunzwe cyane. Nyamara Einstein we yasubije ko bitewe n'ukuntu yavuye mu Budage ameze nk'uhunze bimutera isoni n'agahinda bitatuma ajya kuyobora igihugu cye cya Israel. Einstein yiswe geni cyangwa genius bitewe n'ubwenge bwinshi, kumenyekana no kuba igihangange mu byo yakoraga cyane cyane mu bijyanye n'ubugenge na physics. Nubwo kandi mu kigero cy'imyaka 5 Einstein atakundaga muzika, nyuma yaje kumva muzika ya Mozart aho yacurangaga violon, maze Einstein wari wujuje imyaka 13 y'amavuko akunda iyi muzika cyane, ku buryo ikinyamakuru The Independent cyatangaje ko Einstein ubwe yivugiye ko iyo ataza kuba umunyabugenge physicien yari kwibera umunyamuzika. Agira ati, ibyo nkora umunsi wose mbikora muri muzika, ubuzima bwanjye mbubona mu rwego rwa muzika, yewe n'ibyishimo byanjye biva muri muzika. Ayo rero ni amagambo ya Albert Einstein. Einstein yaniswe mugabo w'ibitekerezo, man of imaginations, kubera byinshi yagiye avuga kandi byageragaho bikaba. Amajambo ye menshi akomeye yafatwaga nkavuzwe n'umuhanuzi ku buryo na n'ubu haragenda agaragara. Gusa iryatangaje benshi ni igihe yavugaga ngo, ntabwo nzi intwaro zizarwanishwa mu ntambara ya gatatu y'isi yose, nyamara icyo nzi kandi magazeho ni uko intambara ya kane y'isi yose yo izarwanwa hakoreshejwe inkoni n'amabuye. Einstein yabaye mu bihugu byinshi nk'Ubudage, Ubusuwisi, Ububiligi, Ubutaliyani, Autriche ndetse na Leta Zunze za Amerika. Mu mwaka w'1903 Einstein yashakanye na Mileva Marić wari umunyasiribiyakazi wari warahoze kandi ari n'umunyeshuri we mu ishuri ry'ikoranabuhanga n'ubumenyi ry'i Zurich mu Busuwisi. Mileva yaje gutandukana na Einstein mu 1914 babyaranye abana batatu harimo Reza Einstein wari umukobwa wa w'imfura ndetse na basaza be Hans Einstein na Edward Einstein. Albert Einstein yaje gushaka umugore wa kabiri ari we Elisa Einstein, akaba yari mubyara wa Mileva umugore we wa mbere, maze babyarana abana babiri. Ahagana mu 1948 Einstein yaje gufatwa n'indwara yo kuvira imbere mu nda abitewe n'indi bita abdominal aorta aneurysm, akaba ari indwara ikunze gufata abantu bari hagati y'imyaka 65 na 75 y'amavuko, igafata cyane kandi abagabo ndetse n'abanywi bitabi. Mu gihe bashakaga kumukorera ubuvuzi bwihariye Einstein yarabyanze, maze yabasubiza agira ati, ndashaka kugenda kuko ntabwo byaba ari byiza kubaho usongwa, nakoze ibyo nagombaga gukora, iki nicyo gihe cyo kugenda. Einstein yavuze ibi ari mu bitaro bya Princeton biri New Jersey muri Leta Zunze za Amerika, ari naho yapfiriye mu gitondo cyo kuwa 18 z'ukwa kane umwaka w'1955. Mu gihe barimo bamukorera autopsy, muganga Thomas Harvey yakuyemo ubwonko mu murambo wa Einstein nta burenganzira asabye umuryango wa Einstein, akaba yarashakaga kujya kureba no gusuzuma niba koko ubwonko bwa Einstein buteye nk'ubw'abandi bantu, ndetse naho yakuraga ubwenge bwinshi yari afite atarapfa. Ikinyamakuru Time cyagize Albert Einstein umwe mu byamamare ibihangange byaranze ikinyejana cya 20. It followed from the special theory of relativity that mass and energy are both but different manifestations of the same thing, a somewhat unfamiliar conception for the average mind. Radio Salus Inyamagabe ni kuri 97.7 FM. Ikinyamakuru Time cyanditse ko umukinnyi w'umupira w'amaguru Pele nawe yabaye umwe mu byamamare byigaragaje mu kinyejana cya 20.
Edson Arantes do Nascimento uzwi ku izina rya Pelé yavutse tariki 29 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'igihumbi kimwe 1940 avukira mu gihugu wa Três Corações uherereye mu majyepfo ya leta ya Minas Gerais mu gihugu cya Brazil. Pelé ni umuhungu wa João Ramos do Nascimento wari uzwi ku izina rya Dondinho wanakiniye ikipe y'umupira w'amaguru ya Fluminense FC yo muri Brazil naho nyina akaba Maria Celeste Arantes. Ubusanzwe ababyeyi be bari baramuhimbye akazina k'akabyiniriro Dico, nyamara ryaje kuvamo akandi kabyiniriro Pelé bitewe n'uko yari yarakunze umunyezamu w'ikipe ya Vasco da Gama yo muri Brazil witwaga Bile, nyamara bitewe no kurivuga nabi ryaje guhinduka Pelé. Nyuma Pelé yabajijwe ubusobanuro bw'akabyiniro ke maze asubiza ko nawe atazi ubusobanuro, gusa ngo kavuye kuri Bile bisobanura igitangaza mu rurimi rw'igiheburayi. Pelé yavukiye mu cyaro cya Paulo mu mujyi wa São Paulo, yaje kubona agafaranga ubwo yakoraga nk'umuseriveri muri restaurant aho yatangaga ka cyayi. Pelé yaje kwigishwa gukina umupira w'amaguru na se Dondinho, gusa Pelé we ntabwo yakurikizaga uko se yabimwerekaga, ahubwo yiremeraga n'ibindi byatumye arushaho kuba umuhanga. Icyo gihe Pelé yafataga ibipapuro agashyiramo icunga maze akabangamo umupira, ntabwo yigeze yiga umupira w'amaguru akoresheje balo. Hagati y'umwaka w'igihumbi kimwe 1953 n'igihumbi kimwe 1956 Pelé yakiniye amakipe menshi y'aho yavukiye muri Paulo harimo Sete de Setembro, Canto do Rio, São Paulino na Americano. Mu mwaka w'igihumbi kimwe 1956 ubwo Pelé yari afite imyaka 15 y'amavuko yaje kwinjira mu ikipe ya Santos FC yo muri Brazil. Mu gihe yari mu ikipe ya Santos FC nibwo Pelé yaje gutoranywa gukinira ikipe y'igihugu cye cya Brazil aho yari afite imyaka 16. Pelé yakinnye mu gikombe cy'isi bwa mbere ubwo yari afite imyaka 17 y'amavuko. Pelé niwe mukinnyi wakinnye igikombe cy'isi akiri muto akanitwara neza mu mateka yacyo. Ubu nibwo kandi Pelé yigaragaje nk'umukinnyi ukomeye koko mu ikipe ya Brazil. Pelé niwe watsindiye ikipe ye ibitego byinshi uko byari 6 mu irushanwa ryose, ndetse anagira uruhare rukomeye mu gutuma ikipe ye itwara igikombe cy'isi bwa mbere. Mu mwaka w'igihumbi kimwe 1962 Pelé nabwo yongeye gutoranywa kujya gukinira ikipe ya Brazil mu mikino ya nyuma y'igikombe cy'isi. Ubu nabwo Brazil yatwaye iki gikombe bwa kabiri ku ruhare rukomeye rwa Pelé. Mu mwaka w'igihumbi kimwe 1970 Pelé yongeye gutwara igikombe cy'isi n'ikipe ye ya Brazil ubwo yari afite imyaka 30 y'amavuko. Pelé yaje no gukinira ikipe y'umupira w'amaguru ya New York Cosmos yo muri Leta Zunze z'Amerika guhera mu mwaka w'igihumbi kimwe 1975 kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe 1977. Pelé niwe mukinnyi watsindiye ikipe ya Brazil ibitego byinshi mu mateka, dore ko yayitsindiye ibitego 77 mu mikino 92 yayikiniye. Ibitego byose Pelé yatsinze mu mwuga we wo gukina ni ibitego 2281 mu mikino 3663 yose yakinnye. Ibi byatumye ikinyamakuru Guinness World Record kimushyira ku rutonde rw'abagaciye maze kimugira umukinnyi watsinze ibitego byinshi mu gihe gito mu mateka y'umupira w'amaguru. Mu gihe cye kandi Pelé niwe mukinnyi wahembwaga amafaranga menshi ku isi. Mu mwaka w'igihumbi kimwe 1961 wari perezida wa Brazil Jânio Quadros yatangaje ko Pelé ari umutungo ukomeye wa Brazil. Tariki 19 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'igihumbi kimwe 1969 kuri stade ya Maracana muri Brazil ubwo ikipe ye ya Santos FC yakinaga n'iya Vasco da Gama, Pelé yatsinze igitego cy'igihumbi mu mikino yose yari amaze gukina mu buzima bwe. Pelé was playing an away game in one of Brazil's smallest and poorest states when he scored goal number 999. Expectations for the 1,000th goal were running high. Even more mysteriously, there's no spare goalkeeper. Pelé, the player of 1,000 uses, takes over. Mu myaka 37 nibwo Pelé yahagaritse umwuga wo gukina umupira w'amaguru bitewe n'uko yigaragaje nk'indatsimburwa mu mukino w'umupira w'amaguru. Pelé yiswe amazina menshi amuhesha icyubahiro harimo umwami w'umukino w'umupira w'amaguru, the king of football, bamwise kandi the king Pelé. Kurikira ikiganiro hambere usobanukirwa amateka y'u Rwanda na Aranzi Sidutuye.